Yesu afite. Yego. Nubwo mwabisobanuriye ibintu by'idini ryanyu, ntabwo twabashije gusobanukirwa. Ubu ngewe nje gusenga mu idini ryanyu, naza nyoboza yuko ari muri hetorero. Ntabwo iki kibazo ndakivugaho gato. Gato cyane muzehe yasobanuye mu buryo burambuye. Ariko nyine bigaragara ko hari abatumvise, ariko yasobanuye itorero itari. Ubundi se kuza gusenga mu idini ryacu byo ubwabyo bimaze byose ubwabyo ni igice uvuze nyine uvuze ngo ndamutse nshatse kuza gusenga mu idini ryanyu nk'ubwo wabuvuze gute ari nabyo uriya musore uriya mupapa yavuze kare yavuze ngo ariko musengerahe icyo kibazo yagira ngo n'undi ugifite wenda tugerageze kumusobanurira sibyo musengerahe gusenga ubundi ni iki gusenga ni ukwiyambaza Imana gusenga ni ukuganira n'Imana nk'uko umwana aganira n'umubyeyi we sibyo none rero ukatubaza ngo Imana muganirirahe kugira ngo wiyambaze Imana bigusaba iki mu yandi magambo sibyo inzira iguhuza n'Imana kugira ngo musabane bura n'icyo uvuze no kutabyumva inzira iguhuza n'Imana kugira ngo musabane ni iyi birumvikana umugore umwe rero wahuye na Yesu ku iriba w'umusamariyakazi nawe yari afite ikibazo kimeze nk'icyo Yohana mu bice bine umugore abwira Yesu ngo basogokuruza abasamariya bo bari bazi ko bakwiriye gusengera Imana kwino misozi ndagira ngo tujyane namwe abayuda mukagira ngo Yerusalemu muri rwa rusengero rwa Salomo niyo abantu bakwiriye gusengera sibyo ariko Yesu aramubwira ngo mugore nyizera gusa tujyane neza mugore ibagirwa ibyo gusengera Imana kw'iyi misozi cyangwa se mu rusengero ndetse rwiza cyane rwubatswe na Salomo rwo rumujuje ibyangombwa Imana yari yategetse ibyo ngibyo byibagirwe aramubwira ngo mugore igihe kirageze ndetse igihe kirasohoye ubwo abasenga data by'ukuri bamusengera mu kuri no mu mwuka ngo abo nibo data ashaka ko bamusenga mutuze kugira ngo twumvikane uraza kubaza humura iyo mubaza bigaragaza ko ari icyo muri kumva reka tubamare amatsiko igihe cyarageze kandi igihe cyarasohoye ubwo abasenga data by'ukuri ariko birumvikana ko hari n'abamusenga bitari abasenga data by'ukuri batongera kujya kumusengera mu rusengero rw'ibunyanaka cyangwa se mu butayu bw'ikanyarira cyangwa se ku musozi kizaborwa cyangwa se mu mazi y'amashyuza kugira ngo ibyaha bishye cyangwa se mu rutare rw'ibunyanaka wahuriramo n'impyisi wahurya ahubwo abasenga data bamusenga mu kuri ndetse no mu mwuka Yesu yaravuze ngo ni njye nzira aravuga ngo ni njye kuri ni nanjye bugingo ntawajya kwa data atari njye mu yandi magambo ntushobora gusenga Imana mu yandi magambo ntushobora kwegera Imana mu yandi magambo ntushobora kuvugana n'Imana bidaciye kuri Yesu nicyo gusengera mu kuri no mu mwuka bivuze ni ugusengera muri nde muri Yesu ni ukwegera Imana wishingikirije
kucyo Yesu yakoze. Nukwegera Imana udatinya uvuga ngo Imana nta rubanza ikimbaraho kugande. Umwanditsi w'Abaroma Pawulo mu gice cya 8 aravuga ngo nicyo cyatumye Imana yohereza umwuka wayo muri twebwe ngo akadusabira ataka iminiho myinshi avuga ngo Aba Data. Imana ihinduka umubyeyi wawe ukajya uyegera noneho udatinya kugande. Gusenga bishoboka gusa, kuvugana n'Imana bishoboka gusa iyo wegereye Imana witwaje kwera kwa Yesu yaguhaye nk'Imana. Kuko ari icyaha imbere y'Imana haba hari urupfu. Ntibishoboka ko wakwegera Imana ukibarwaho icyaha ngo bikunde. Uwegera Imana rero niyo mpamvu bavuze ngo isengesho ry'umunyabyaha ni ikizira. Nta munyabyaha ushobora gusenga Imana. Kugira ngo usenge Imana bisaba ngo uri intungane imbere yayo. Iyo niyo nzira yo gusenga Imana. Kuba intungane nabyo bishoboka gusa iyo ubazweho gutungana kwande. Muri ngero avuga ngo Uwiteka umucamo iyo ambonyeho ntanshira ahubwo anyita undi aravuga ngo Yesu niwe wuguruye rwa rurembo rwo mu ijuru ngo kugira ngo rwinjiremo ngo kubw'ubuntu bwinshi agira. Yesu yafunguye grandema. Yesu yafunguye cyane umuryango utwegereza Imana akoresheje urupfu yapfuye. Mubwishyu rw'urupfu rw'iteka nagombaga gupfa n'amaraso yamennye n'impongano y'ibyaha byanjye byose kugira ngo mbe ndi muri babahire. Dawidi yavuze aravuga ngo hahirwa amahirwe, hahirwa umuntu plito Uwiteka atabaraho gukiranirwa ibyaha bye bikaba byaratwikiriwe. Hahirwa umuntu Uwiteka atazabaraho icyaha. Uwo niwe munyamahirwe, uwo ni nawe usenga Imana kuko nta kibazo nayo. Ibyo rero ntabwo bisaba kujya muri Zion Temple. Zion Temple ntabwo ari izina rya Yesu. Ibyo ntabwo bisaba kujya mu ibuye. Ntabwo Imana ari ingunzu. Oya, ntabwo Imana iba mu ishyamba. Imana ni umutware. Nange simba mu gihuru. Imana niyo iba mu ishyamba. No. Ahubwo Yesu yaduhuje n'Imana. Yesu yarakomeje abwira umugore w'umusamariyakazi aramubwira ngo Imana ni umwuka. Niyo mpamvu abayisenga bakwiriye kuyisengera mu kuri. Kuko ari umwuka bivuze ngo ibera hose icyarimwe. Ubwo no mu nzu yanjye yagira gute? Yesu aravuga ngo ntimugasenge nk'indyarya z'abanyedini. Zisenga zivuza induru zisubiramo amagambo. Oya, aravuga ngo mwebwe kuko muri intungane, mwebwe kuko muri abana Imana, iyo mutarabumbura nkunda Yesu, iyo mutarabumbura akanwa ngo muvuge Imana ibamenye icyo mushaka. Bibiliya ivuga ngo ijisho ry'Imana ricuragana mu isi. Imana ubu izi ko turi hano kandi turi kumwe nayo. Ijisho ryayo ricuragana mu isi riri kwitegereza intambwe z'umukiranutsi. Mu gutwi kwayo kurafunguye cyane kugira ngo yumve icyo umukiranutsi asaba. ariko reka mbabazi. Yesu yaravuze ngo nujya gusenga Imana mutuze twumvikana, winjire mu nzu yawe ukinge
nyagasani ureba hiherereye nukuri asumba isengesho nawe wajya gusenga ugafunga inzu yawe ukajya mu gihuru. Yavuze ngo winjire mu nzu yawe ukinge, nawe ugakinga inzu yawe ukajya ugasohoka. Urwo ni urubanza rw'ibyaha rubunga mu mitima y'abantu, ni kuko birava mu nta mahoro y'umunyabyaha. Niyo mpamvu n'inzu yumva nayiraramo iza kumwitura hagapfa. Nta mahoro yumva yagira uko avuye mu butayu, yumva yagira uko yikebaguye. Muza bikebagura bibiri bitaba abahanuzi bande abahanuzi ba Bayali nibo bikebagura bagira ngo Imana iragira gute babumva. Eliya byasabye se kavuga amagambo menshi izo nduru nizaba hanuzi bande Bayali. Birava ngo mubaze mushaki ubwami Imana no gukiranuka kwayo, ibindi byose bijye byizana nk'inyongera. Ikibazo abantu bafite nuko badafite gukiranuka Imana. Ntago mvuze gukiranuka kwanyu uko Fred yakudusobanuriye. Uramu papa yatubwiye ngo ni nk'ubushwambagara buriho ibizinga. Muziya bisobanuye neza mu kindi Kinyarwanda. Baravuga ngo ni nk'umwambaro wandujwe n'imihango y'umugore. Ibyo nibyo mujya imbere y'Imana. Ibyo nibyo bikorwa mwita ibyo gukiranuka. Niyo mpamvu biri biti inkozi zibibi. Inkozi zibibi baza mubwire ngo twakoze ibi mu izina yawe, twakije abarwaye mu izina yawe, twanabasuye barwaye mu izina yawe. Ababwire ngo nimumve imbere mwa nkozi zibibi mwe. Usura umurwayi mama utanga icyacu gishyitse mama mumve imbere mwa nkozi zibibi mwe. Umve ko nababwiye kandi ngo simbazi ariko kandi ntabwo nigeze ubamenya. Wabaye membre wa Eglise kera narakizwe ni membre wa Eglise Methodiste ya Libro Rwanda. Wagira ngo n'ibyubwenge. Wabaye membre wa Eglise kugira ngo baye membre wa mwishu bakwandika muri registre y'idini kugira ngo bakwanditse n'ijuru. Siya mpamvu yo byakurira gutanga amaturo uvuga ngo bakwandukuye mu gitabo mubongere bakwandike. Ngo simbazi nta nubwo nigeze kubamenya. Nshuti zacu abantu twaje tugana kuri uwo musozi tubashimiye Imana kubwira ijambo rivugiwe. Biravuga ngo hahirwa ibirenge by'abazana inkuru nziza ku musozi. Namwe murahirwa ubwo mwumvisha aya magambo. Ahubwo birikavuga ngo uyu munsi niwumva ijwi ry'Imana ntiwinangire